ingeso ni ibikorwa uba waratangiye gukora gake gake. Nk'urugero, umuntu ufite ingeso yo kunywa itabi ntago biza umunsi umwe, bigabanijemo ibice bitatu. Igice cya mbere ni igitekerezo, ni ukwiha intego no gufata umwanzuro wihariye kuri iyo ntego wihaye. Nuha agaciro ubuzima bwawe kandi ukabona ko ubuzima bwawe buri kwicwa na ya ngeso yo kunywa ibiyobyabwenge yakubase, baravuga bati baba bafite taki. Iyo taki rero uzayihanganira, ngo ni ukwimenya no kumenya ingeso uko iteye. Iyo wamaze kumenya igihe, abantu ndetse n'ahantu hagutera gukora ibyo bibi, ni ukugisha inama cyangwa gusaba inkunga, kuko uzahura n'ibiguca intege, uzahura n'imihangayiko. Ni ukwiyungura ubushobozi bwo kwihangana, ngo ni ukwihutira kutaba wenyine, ni ukugabanya intambwe utera, ni ukwishimira intambwe agezeho. Niba icyumweru gishize ukabona koko wabishoboye, ihembe. Ramba kandi ugire amahoro, wowe ukurikiranye Lioness 250, Lioness 250 cyangwa se Lioness 25. Ndongera ndagarutse kuri wa mwanya wacu, kuri wa mwanya twihaye wo kujya twibukiranya ku bikorwa byacu bya buri munsi, ibyo dukwiriye gukora, ibyo dukwiriye gukosora, n'ibyo dukwiriye kunonosora kugira ngo dukomeze gutwara neza ubuzima bwacu. Reka mbanze ngushimire rero wowe wakoze subscribe, mushimire nawe ukomeza gusangiza abandi ibyo tugenda twibukiranyaho, ndetse nawe uduha igitekerezo cy'ibyo twagakwiriye kwibukiranyaho, ndagushimiye cyane. Nawe ukora like, ndagushimiye. Uyu munsi noneho wakwibaza uti niki nje kukwibutsaho? Uyu munsi nje kukwibutsa uko wareka ingeso mbi zakunaniye cyangwa se ingeso mbi yakunaniye. Kureka ingeso mbi nubwo bikomeye ariko birashoboka. Ingeso ubundi ni iki? Ingeso ni ibikorwa uba waratangiye gukora gake gake, ubundi bikagenda bikora, bikaba noneho akamenyero, bikaba umuco, ukaba ubikora noneho nta kikwibukije cyangwa se nta muntu ukubwiye gukora icyo kintu, ahubwo ni igikorwa ukora wowe ubwawe gisa nk'ikijyana cyikora. Nk'uko ingeso iza gake gake, no kuyireka bigenda gake gake. Ntabwo wakicara ngo wige kunywa itabi ako kanya. Nk'urugero, umuntu ufite ingeso yo kunywa itabi ntabwo biza umunsi umwe, oya, biza gake gake. Kureka ingeso mbi nubwo bishobora kuba bigoye, birashoboka kandi bikeneye ubwitange, imbaraga n'uburyo bwiza bwo kugenzura iyo ngeso nyine iba yarakubase. Bitekerezwa ko iminsi 66 ariyo ihagije kugira ngo igikorwa gihinduke ingeso, gihinduke akamenyero. Niba umuntu atangiye kunywa itabi, ni urugero, atangira ku munsi wa mbere wenda arinywa ntarimare, ku munsi wa kabiri akarireka, ubukurikiyeho akarinywa. Ibyo byose biterwa nabo baba bari kumwe, kuko umuntu ntago yiyigisha kunywa itabi, cyangwa se bikanaterwa n'ubuzima abayemo. Rero iyo bimaze iminsi 66 abigenza gutyo, icyo gihe ntago azasaba imbarutso cyangwa se umuntu umuhatira kubikora. Biba byarangije kuba ingeso, akabikora bimworoheye cyane, ndetse yaba atanabikoze akumva hari ikibura muri we, hakaba hari imbaraga ziri kumusunikira gukora bya bindi nyine umubiri we wamenyereye ndetse n'ibitekerezo bye byamenyereye. Umunyamakuru akaba n'umwanditsi Charles Duhigg mu gitabo cye cyitwa Why We Do What We Do in Life and Business yavuze ko ingeso cyangwa se uwo muco uba warafashe bigabanijemo ibice bitatu. Igice cya mbere ni igitekerezo, igice cya kabiri ni igikorwa, igice cya gatatu ni umusaruro cyangwa se ingaruka. Ushobora no kubyita ibihembo by'icyo gikorwa. Nk'urugero,
nk'uko twabivuze haruguru, umuntu unywa itabi arabanza agatekereza ati ngiye kunywa itabi, arabanza akabitekereza ko agiye kunywa itabi, noneho igikorwa ni ukurinywa. Iyo amaze kurinywa, umusaruro agira ni uko yiyumva iyo amaze kunywa itabi. Nk'abanywa itabi bavuga ko babitewe n'ibibazo, mu ntekerezo zabo biyumvisha ko bya bibazo byakemutse, babiboneye igisubizo. Urumva ko umusaruro ari uko yumva ko bya bibazo byakemutse. Aha tugiye kureba uburyo bwiza bwafasha umuntu kureka ingeso mbi zamubase. Niba utarakora subscribe nyabuna nakubwira ngo uyikore kugira ngo ibyo twibukiranyijeho bijye bita bikugeraho ako kanya. Ikintu cya mbere ugomba gutekerezaho, ugomba no gukora, ni ukwiha intego no gufata umwanzuro wihariye kuri iyo ntego wihaye. Umuntu ubusanzwe agomba kubaho afite intego nyamukuru z'ibyo agomba gukora. Niba rero wihaye intego kandi iyo ntego ikaba ifite imbaraga, ikaba ifite agaciro cyane, bizagufasha kureka ya ngeso mbi yakunaniye. Kuko twabibonye nk'umuntu unywa itabi cyangwa se umuntu unywa ibiyobyabwenge ndetse wenda n'inzoga, ashobora kwiha intego avuga ati kunywa itabi cyangwa gufata ibiyobyabwenge ntago binkemura ibibazo, ahubwo binyangiriza ubuzima. Ukareba uti se nimara kurwara ubuzima bwanjye sinzaba mbushyize mu kaga? Nuha agaciro ubuzima bwawe kandi ukabona ko ubuzima bwawe buri kwicwa na ya ngeso yo kunywa ibiyobyabwenge yakubase, bizaba ari intego ifatika, intego ifite impamvu ya nyayo yo kuba warwana no kureka rya tabi, bya biyobyabwenge cyangwa se na za nzoga zakugize imbata. Umuntu udafite intego ubusanzwe asigara arangajwe n'ibidafite akamaro, kandi bya bindi bidafite akamaro hazamo na za ngeso uba wifitemo zanze kukurekura. Rero iyo ufite intego, za ngeso nazo ugenda uzicika. Nk'uko twabibonye, ingeso kuyicikaho ntabwo ubikora ako kanya, ahubwo bifata igihe, kuko no kugira ngo iyo ngeso ujye kuyigira biba byarafashe igihe. Kugira intego rero byagufasha kugumana imbaraga zo kurwanya no kwihanganira inzitizi uzahura nazo mu kureka ya ngeso, kubera ko kureka iyo ngeso hari inzitizi ugomba guhura nazo. Hari abajya bavuga nk'abanywa ibiyobyabwenge, baravuga bati baba bafite taki. Iyo taki rero uzayihanganira bitewe n'intego ufite. Ndetse na cya cyaka cyabase umuntu umwe wabaswe n'inzoga, we aravuga ati icyaka kiramwishe. Kubera intego ufite, icyo cyaka uzakihanganira. Hari ubushakashatsi bwagaragaje ko kurema urwango rw'ingeso yakubase byagufasha nabyo kuyireka. Niba izo nzoga ugiye kunywa, ubyuka mu gitondo ukumva wamenetse umutwe, ukumva warwaye, bikakubuza kujya gukora, iyo ubitekerejeho ukareba ibibi bigushyiramo, ukagerageza kwiremamo urwango rw'ibyo bintu, bizagufasha cyane, kubera ko nujya kubikora uzibuka ko hari ibibi iyo ngeso iguteza, bigatuma udakora ibyiza cyangwa se bikaba byangiza n'ubuzima bwawe. Urwo rwango rero narwo rushobora kugufasha kugira ngo ya ngeso ugende uyireka, kubera rwa rwango wagiriye iyo ngeso. Kandi iyo ngeso ahanini ingaruka zayo nizo zizagufasha kugira ngo uyange. Izo ngaruka zizagusunikiriza kwanga bya bindi wakoraga, noneho bitume ugenda ubireka gake gake. Ikintu cya kabiri ugomba gukora ngo ni ukwimenya no kumenya ingeso uko iteye. Kwimenya ni ukumenya uti ibi bintu bikora ryari, iyi ngeso nyijyamo ryari, ese mba ndi kumwe n'abandi, ni bande batuma nkora ibyo ngibyo.
ese ahantu mbikorera ni hehe? Ahangaha hazazamo kuvuga uti nibe menye abansunikira kujya muri ya ngeso, ngomba kumenya uko mbitwaraho, ngomba kumenya igihe ngomba kuba ndi kumwe nabo. Iyo wimenye ukamenya ikigutera gukora ibyo bintu, urugero twakomeje kuvugaho ni ukunywa ibiyobyabwenge cyangwa se kunywa n'inzoga cyangwa n'itabi. Iyo umenye abantu murisangira cyangwa musangira izo nzoga, ukamenya ahantu ukunda kuzinywera n'aho baba bari, icyo gihe uba uri kwimenya, unamenya ya ngeso yawe aho uyikorera. Rero bizagufasha kugira ngo ugende ureka kujya aho hantu, ndetse no kuba uri kumwe na ba bantu bagutera kujya muri iyo ngeso. Hari n'abahanga banavuga ko kwiga kubaho wenyine nabyo byafasha kugabanya ya ngeso, kubera ko niwiga kubaho uri wenyine bizakurinda kujya kureba ba bantu bagukururira kujya kuri ya ngeso ushaka kureka. Nk'uko twabivuze mu kamaro ko kuba uri wenyine no kugira ngo ureke ingeso, kuba uri wenyine nabyo ni ibintu bishobora kugufasha guhangana no kureka ingeso mbi zakunaniye. Icya gatatu baratubwira bati ni ukugisha inama cyangwa gusaba inkunga. Gufashwa n'abandi cyangwa kugisha inama z'abahanga mu buzima bwiza nk'abajyanama mu by'imitekerereze bishobora kugufasha kubona uburyo bwiza bwo guhangana n'ingeso. Inkunga z'abavandimwe n'inshuti nazo zifite akamaro. Ahangaha ni ukuvuga ko mu gufashwa n'abandi kugira ngo ureke ya ngeso, cyane cyane nk'abajyanama mu bintu bijyanye n'imitekerereze, bariya bashobora kugufasha cyane kubera ko uba uri mu nzira yo kureka iyo ngeso. Bo bazagufasha mu myumvire, ubundi ingeso ubone uko ugenda uyivamo. N'umuryango wawe cyangwa se n'abavandimwe nabo ni abantu bashobora kugufasha cyane kureka ingeso, kubera ko hari ibyo bazajya bakubwira bakomeze kuguha motivasiyo yo kuva muri iyo ngeso mbi. Ikintu cya kane batubwira ahangaha, baratubwira ngo ni ukwihanganira ibibazo. Ibi ni ibintu bisanzwe bibaho uhura nabyo mu gihe uri gushaka kureka ingeso runaka, kuko uzahura n'ibiguca intege, uzahura n'imihangayiko, ariko ibyo ugomba kwiga kubyihanganira kugira ngo uzabashe kugera kuri ya ntego yawe, kuko twabonye ko ikintu cya mbere ari ukugira intego. Iyo ntego niyo izatuma wihanganira bya bindi by'ibigusha byose uri buhure nabyo mu nzira yawe yo kureka ya ngeso mbi. Niba ushaka kureka itabi nk'uko twakomeje kugenda turivugaho, uzahura n'umuntu mwasangiraga itabi aze akubwire ati akira somaho mfite agatabi. Rero kugira ngo ugere kuri ya ntego yawe, uzibuka ko ugomba kwihanganira ako kanya ariguhaye, ubundi bigufashe kugira ngo ukomeze kugera kuri ya ntego yawe. Rero kwihanganira ibyo bibazo uzahura nazo nabyo, imbogamizi uzahura nazo nabyo ni inzira yo kureka ingeso mbi yakunaniye. Icya gatanu batubwiraho gifasha kugira ngo umuntu areke ingeso mbi yamunaniye ni ukwiyungura ubushobozi bwo kwihangana. Ahangaha kwiyungura ubushobozi bwo kwihangana batubwira urugero ko ushobora nko gukora imyitozo ngororamubiri, gukora ibintu bikunezeza nk'urugero umuziki, gusoma ibitabo, gukora ibishushanyo cyangwa se gushushanya, no kumenya uburyo bwo guhangana n'umunaniro nka yoga cyangwa se wa mwitozo wo kwitekerezaho, ndetse na meditasiyo. Ibi byose bishobora kugufasha mu kwihanganira ibibazo no kureka ingeso mbi. Niba wagiye muri siporo, niba wagiye gukora wa muziki cyangwa se uri kumwe n'abantu muri nko gucuranga cyangwa kuririmba, biriya byose ni imyitozo ishobora kugufasha kureka ya ngeso mbi, kuko ibyo ugiye gukora bindi birakunejereje
kandi biratuma umubiri wawe wumva ko nta kintu uri kubura. Mu gihe wari kugira ya taki yo kujya muri ya ngeso, hari ibindi urimo gukora kandi nabyo bikunejereje. Ibyo rero nabyo ni ibintu bishobora kugufasha mu rugendo rwo kureka ingeso mbi. Ikintu cya gatandatu batubwira ngo ni ukwihutira kutaba wenyine. Inshuti, umuryango cyangwa itsinda ry'abantu bafite intego kimwe n'iyo ufite nawe bizagabanya ingeso mbi, bigufashe kuguma mu ntego zawe. Iyo urimo guhangana n'ingeso, kuba uri kumwe n'abandi bituma wumva udahari wenyine muri urwo rugendo. Ahangaha abantu batubwira ko tuba turi kumwe nabo ni babandi dufite intego zimwe, ni babandi bafite intego imwe nawe. Niba wumva ushaka kureka inzoga, ushobora nko kujya mu itorero cyangwa se mu bantu batanywa inzoga. Bariya bazagufasha mu rugendo rwawe rwo kuba wareka izo nzoga, kubera yuko mufite icyerekezo kimwe, kubera ko mufite intego zimwe zo kubaho mutanywa inzoga. Abo bantu rero kwihuza nabo birafasha cyane. Ntabwo uzumva uri wenyine, ahubwo uzumva ko uri kumwe n'abantu mufite intego zimwe. Ibyo bizagusunikira kureka za ngeso mbi zakunaniye, kureka ya ngeso mbi yakunaniye. Ikintu cya karindwi batubwira ni ukugabanya intambwe utera. Ahangaha baratubwira bati niba ingeso urimo ari ikigeragezo gikomeye, ushobora gukoresha uburyo bwo kugabanya intambwe. Aha niho twavuze ko ingeso uyicikaho gake gake. Ntabwo ari ibintu ubyuka ngo uhite ubikora bihite birangira. Oya, ni ukugenda gake gake. Niba wanywaga inzoga wenda amacupa 10, umunsi wa mbere uravuga uti ndi bukureho amacupa 2, uyu munsi ndanywa amacupa 8, ukayanywa ukarekera aho ngaho. Umunsi uzakurikiraho ugakuraho ayandi 2. Ni kimwe n'itabi ndetse n'izindi ngeso zose wumva ushaka kureka mbi zakunaniye. Ushobora kuzireka gake gake, ukuraho gake. Ibi ngibi ni ukugabanya intambwe ugana muri ya ngeso, kandi nibyo bizakugeza ku ntsinzi ya nyayo. Nibyo bizakugeza ku kureka ya ngeso byuzuye, ukagera ukayireka ukayivamo burundu. Ikintu cya 8 batubwira cyo kugira ngo umuntu areke ingeso mbi zamunaniye ni ukwishimira intambwe agezeho. Kwishimira intambwe ugezeho, buri ntambwe ugezeho nta kindi, ni ukwihemba ku gikorwa cyiza wagezeho. Nk'uko twakomeje gutanga urugero rw'itabi n'ibiyobyabwenge, mu cyumweru nafataga ibiyobyabwenge buri munsi, nanywaga inzoga buri munsi. Ukavuga uti byibuze muri iki cyumweru ngiye kubinywamo iminsi 5, ngiye kunywa itabi iminsi 5, cyangwa se ngiye kunywa inzoga iminsi 5. Niba icyumweru gishize ukabona koko wabishoboye, ihembe. Kwihemba ntabwo uzihemba nanone za nzoga. Oya, kwihemba ni ugushaka ikindi kigushimishije ariko kidafite ingaruka mbi. Nk'urugero, ushobora kwihemba gutembera ahantu runaka, ukajya kureba ibidukikije, ukajya kureba ibintu byiza. Ushobora kwihemba nko kujya muri pisine ukajya koga. Icyo ni igikorwa cyiza uba wihembye kubera ko cyishyurwa. Ni ikintu cyiza uba wihembye kandi kiragufasha no kureka ya ngeso mbi yakubase. Kureka ingeso bisaba igihe n'ubwitange. Birashoboka, ariko ni ngombwa gushyiraho gahunda, gufashwa n'abandi ndetse no kwiyemeza. Kureka ingeso mbi birashoboka cyane. Niba nawe hari ingeso wumva ko yakunaniye kureka, ukurikije izi nama bagiye batubwira, byashoboka cyane ko wayireka. Upfa kwihangana, ikindi kandi ugashyiramo n'imbaraga, kwihanganira za mbogamizi zose nk'uko twagiye tubibona. Birashoboka cyane. Nicyo nakwibutsagaho uyu munsi rero. Niba hari icyo wungutse cyangwa wibutse, wasangiza abandi iyi video. Ikindi unaduhe igitekerezo cy'icyo twakibukiranyaho. Ikindi, niba ari ubwa mbere ugeze ahangaha,
usige ukanze kuri subscribe kandi no kukayogera kugira ngo ibyo tuzajya twibukiranyaho bijye bihita bikugeraho ako kanya, unakande kuri like. Tuzasubira ubutaha rero, ciao bye.